Hello, murakaza neza kurikiza Pictures. Nizere ko aho muri hose mukomeje kuvugwa neza kandi ibintu birimo biragenda neza nk'uko bibifuriza. Mu gihe cyashize nakoze video igaragaza uburyo abantu binjiza amafaranga kuri YouTube cyangwa se uburyo ushobora kubona amafaranga abantu binjiza kuri YouTube. Ariko nyuma yaho nagiye mbona message nyinshi abampamagara bambaza bati ese ni gute umuntu ashobora kubona amafaranga, ni gute ashobora kwishyurwa na YouTube, ese bisaba ko aba afite YouTube channel cyangwa se iyo amaze kuyifungura atangira kwishyurwa na YouTube. Ibyo ngibyo abantu barabimbajije mu buryo butandukanye, hari abampamagaye, abanyereje message kuri WhatsApp bambaza bati twabonye YouTube yishyura neza, so turashaka udukorere video cyangwa se dusobanurire muri make igihe YouTube itangira kukwishyurira cyangwa se bigenda gute kugira ngo kwishyure. Uyu munsi rero nafashe umwanya wanjye kugira ngo mbakorere iyo video isobanura neza ibintu ushaka gukurikiza kugira ngo YouTube itangire ikwishyure, mu kanya nyuma ya introduction. Natangira kuvuga uko YouTube itangira kukwishyura, ndagusaba ngo wowe niba utari wakanda subscribe kuri Cyiza Pictures kugira ngo ujye ubona video nk'izi ngizi, kanda hasi kuri subscribe wibuke gukanda inzogera kugira ngo uzajye ubona video zose twakoze. Nibutsa kandi ko igihe uramutse ufite ikibazo kuri video twakoze, feel free kwandika muri comment ukatubaza ikibazo ushaka n'icyifuza ko twakoraho mu minsi ikurikira. Ikintu cya mbere YouTube igenderaho igiye kukwishyura, icya mbere ugomba kuba ufite abasubscriber 1,000,000. Niba ufunguye YouTube channel byanze bikunze, ikiba gisabwa ni ugutangira urugendo rwo gushaka abantu bakunda iyo channel yawe wakoze. Iyo channel yawe wakoze rero y'abantu bakanze subscribe bakagera ku 1,000,000, uba ubonye amahirwe ya mbere yo kuba YouTube yatangira kukwishyura. Iyo umaze gufungura YouTube channel rero ntago biba birangiriye aho, uba ugiye gukora akandi kazi ko gushyira video, amajwi ajyanye n'amashusho ukayashyira kuri channel yawe, then abantu baza bakayareba bayakunda bagakora subscribe. Ibyo ngibyo nibyo bita kwiyandikisha kuri channel yawe. Iyo ubujuje abasubscribe 1,000,000 cyangwa se ukabarenza, biba bivuze ko ushobora ububonye amahirwe ya mbere YouTube ishobora kukwemerera gutangira kukwishyura amafaranga buri kwezi. Indi kondisiyo ya kabiri YouTube igenderaho yishyura umuntu ni ukuba nibura afite abantu barebye video ye ihwanye n'amasaha 4,000,000. Bivuze ngo iyo ufashe video ukazishyira kuri YouTube ntabwo biba birangiriye aho, abantu bakoze subscribe ntabwo biba birangiye, bagomba gufata igihe bakareba video. Iki gihe bafata iyo gihwanye n'amasaha 4,000,000 mu mezi 12 yabanjije, iki gihe uba ugize amahirwe ya kabiri yuko YouTube ishobora kukwishyura. Urumva ko uba ufite akazi gakomeye ko gutuma abantu baguma kuri channel yawe bareba za video wakoze kugira ngo wuzuze ya masaha 4,000,000. Kondisiyo ya gatatu ukwiye gukurikiza ni uguhitamo niche video yawe igiye kujyamo. Niche sinzi ukuntu nayisobanura mu Kinyarwanda, ariko nayisobanura nk'aho ari kategori comedy, music, film cyangwa se how to. Ibyo byose uburyo ushofata ya video yawe iyo kategori ishobora kuguhesha amahirwe yo gutangira kugira ngo ubone video. Bivuze ngo iyo uhisemo niche idahuye na iyo uhisemo niche idahuye na kategori YouTube yashyizeho, urumva ko ntabwo ishobora kukwishyura. Niyo mpamvu bisaba ngo uhuze na niche YouTube ifavoriza kugira ngo cyangwa se iha amahirwe kugira ngo iyo ukoze video ijyanye n'ibyo bintu ubone amahirwe yo kwishyura. Hano twavuga nka game, education, travel video, how to, style, blog, music, entertainment. Ibyo ni ibintu byose YouTube iha amahirwe kugira ngo yishyure. Iyo video rero yawe bisaba ngo ibiri muri iyo kategori, kuko YouTube ntabwo yishyura ibintu bijyanye ubwicanyi, urukozasoni, amafilimu ateye ubwoba cyangwa se video
zituma abantu banga abandi. Izo video niyo zagira mu views menshi cyangwa se abantu benshi ba following iki bakora subscribe ku channel nk'izo ngizo ntabwo YouTube izi amahirwe yo kugira ngo ishyire. Urumva rero category ushyiramo video yawe ibintu ushyira kuri YouTube cyangwa se wigisha nabyo bishaka kukubuza amahirwe yo kugira ngo wishyirwe na YouTube. Iyi condition YouTube itanga kugira ngo ibashe kwishyura umuntu no kuba iyo content ari yawe y'umwimerere. Bivuze ngo ntabwo wemerewe kujya ahantu ngo utoragure video cyangwa se iz'abandi bakoze ukore copy n'urangiza ibyo gushyira kuri YouTube channel yawe, then ngo YouTube izakwishyura amafaranga. No, ishaka ngo telling the story yawe, ushake video zawe, ukore video zawe zifite umwimerere, ushake imiziki y'umwimerere yawe atari iy'abandi, kuko iyo baguhaye copyright cyangwa se hakagira umuntu uvuga ko kuri reporting agaragaza ko ufata video ze, icyo gihe YouTube nta amafaranga yakwishyura. Birasaba rero ngo ushake content yawe, ushake umwimerere wawe, ushake itandukaniro ryawe kugira ngo YouTube ibe amahirwe yo kwishyurwa nayo. Indi condition YouTube igenderaho ni uko ugomba kubisaba. Icyo gihe ubisaba, fungura account ya AdSense, then ukandikira YouTube ko ukeneye ko video zawe ziba monetize, then bakagusubiza. Iyo bagushubije umaze kuzuza bya bindi bisabwa hejuru twavuze, icyo gihe iyo ubisabye bareba video zawe bakareba ko content ari yawe y'umwimerere, then bakagusubiza bakaguha ya mahirwe yo gutangira kwishyura. Gusa hano icyo navuga ni uko ushobora kubisaba utari wuzuza abasubscribe 1000, utari wuzuza ari amasaha 2000 basaba, cyangwa se ntunabisabe kubera ko YouTube ntabwo yinjiza amafaranga gusa kubera ko YouTube yaguhembye. Ushobora no gushaka aba sponsor ko ufite abasubscribe 200 cyangwa 300 ugatangira kwishyurwa. So mu burenganzira bwawe ushobora gusaba ko YouTube ikwishyura cyangwa se ntubisabe. Ibyo ni uburenganzira bwawe n'uguhitamo kwawe. Niyo mpamvu iyo ugiye kubisaba uba ukeneye ko iyi account ufungura kuri AdSense niyo guhuza banki ko bazajya bakwishyura n'ibiki byose. Iyo ubisabye nibwo uba ugize amahirwe yo gutangira kwishyurwa. Andi mahirwe YouTube itanga kugira ngo wishyurwe kuri video wakoze biba bijyanye n'igihugu uherereyemo. Amahirwe make ni uko YouTube cyangwa se u Rwanda rutari mu bihugu YouTube yemera kwishyura abantu batuyemo. Sinzi impamvu, gusa niba ushaka ko nzakora iyi video ibisobanura neza ubyandike muri comment nzabigusobanurira. Gusa ushobora guhitamo ikindi gihugu ukavuga ko ari cyo utuyemo, harimo za Uganda, Amerika, Canada, England, France, ibihugu byinshi bitandukanye. Nibyo YouTube yemerera ko abantu bapurayinga kugira ngo itangire kubishyura. Indi condition yagufasha kugira ngo utangire kwishyurwa na YouTube ni wowe ubwawe. Wowe ubwawe ni wowe ugiye gufata umwanya wawe ugakora video, ugakora ibishoboka byose, niba ari kwigisha abantu ukabigisha, niba ari ukora entertainment ukayikora. So ikiba gisigaye ni ubushake bwawe, ni ugutangira ugakora nta muntu ugukoresheje, then ibintu byagenda neza ugatangira kwishyurwa. So genda hanze ushake story ziryoshye ukunze, ushaka kandi wumva uzakomeza gukora, uzikore mu video YouTube igatangira kukwishyura. Niba ukunze video zacu kanda like kandi subscribe, wibuke gukanda ukazagera kugira ngo uzajye ubona video zitandukanye nyinshi dukora hano kuri Cyiza Pictures. Niba warabikoze, niba warakanze subscribe, duhurire ku yindi video ikurikira. Urakoze.